Uko nyabugo ikipe ikurushije iki? Okay, ikipe nta kintu na kimwe ndushije. Ni ukuvuga ngo habayeho ikibazo cya tactique no guhuza kw'abakinnyi kwanjye, sibyo? Abadefanseri ndetse n'umuzamu ubwabo ku giti cyabo, ariko ibi ngibi ni ibisanzwe. Iki gikombe nta ekipe na kimwe kijya gisohora iki gikombe, ntabwo kijya gisohora ekipe n'imwe, sibyo? Iki gikombe n'ubundi, nubwo ari igikuriye shampiyona nyarwanda, kiguma hagati mu gihugu. Ni ukuvuga ngo rero ibyabaye n'ubundi, icy'umwana yose ntabwo ari cyo wabateka. Ni ukuvuga ngo rimwe na rimwe habaho akantu nk'aka ngaka kugira ngo uwari uwa mbere bagaragaze ko yari uwa nyuma. Njye ndahamya neza ko nubwo byagenze bityo, byari ukugira ngo n'ubuyobozi bwacu batazagira ngo nibwo butwara igikombe gusa, ndetse n'abandi bakoramo, sibyo? Ntawe usangira n'udakoramo. Niba abareyo bari muri morgue ari benshi, abafana ba Polisi bakaba muri morgue ari benshi, sibyo? Impande n'impande, na Al Hilal ikaba izaza yikandagira ivuga ko APR ari iya mbere, bije guhura nayo, sibyo? Ibi ni ibintu bigaragaza ko twebwe dutera rumwe rumwe, sibyo? Ni ukuvuga ngo ikintu cyabayeho n'ikintu kiri kubaho muri ino minsi, ngira ngo wabonye umupira wabaye ejo bundi. Umupira wabaye ejo bundi niwo ugaragaza ishusho nyarwanda, umutekano ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye muri rusange. Ariko iby'umwihariko, Abanyarwanda dufite byinshi tugomba kwiga. Ikipe ni njye mushi wafanaga Rayon, narinje naje kwishima, ariko bino bibaho. Biranze, ariko ubutaha bizakunda. Nta kindi, iyi penaliti zo ni ibisanzwe. Nta bintu biba birenze biba birimo. Ni igikona international kugira ngo se gikona ndababaye, ahubwo njyewe ndagaya abatoza bacu mu byo bigisha bagatoza. Kuki nta penalite zibamo? Penalite ntazibamo. Umutoza yiga gutoza penalite, sibyo? Noneho n'utoza abazamu yigishe Romario Pierre gufata penalite. Uruhande rumwe bagendaga bamutera, bamutera uruhande mu rwego rwa kabiri, rwa kane. Cyakoze ashaka nkubwire, njyewe nta kibazo mfite pe. Njye gikora nakagize ikibazo ari Rayon Sport, ari Rayon nibwo naba bafite ikibazo. Kino ni igikombe cy'ubutwari. Polisi ni ingabo, natwe turi ingabo. Uyu munsi ni umunsi mukuru w'ingabo z'igihugu. Polisi nayo iri mu ngabo. Yego, polisi nta ngabo igira, bavuga ngo iyi ni ingabo ya polisi nayo, ariko iri mu baturindira igihugu. Ikibi rero ni uko abasivili Rayon Sport badutwaye igikombe. Rero iyi ngoma yamuhaye igikombe ni Mushi, simumuzi rero umureyo, tumuhaye ikaze. Niyo mpamvu nakuyamuzaga nkubwira ngo mwakire Mushi w'umureyo, tumwakire agire ikintu atangaza. Urumva yavuze, ariko Rayon Sport yaba ariyo yari kubona ikigo gihagije. Gusa ndashimira APR FC, iri rushanwa narishimira bya hatari ikona, ndashimiye. Ahangaha ikintu njye navuga nk'umufana wa APR, uko biri kose bagerageje pe, yagerageje. Mu makipe yose ntabwo navuga ngo yakinye nabi, yakinye gusa habaye no gusimbuza nabi no kurangara kw'abakinnyi. Urabona, ikintu navuga cyo ni kimwe, ni uko ewana félicitations, bagerageje. Polisi turayikunda nayo, ariko byibuze bashyiremo akandi kantu, APR yacu ishyiremo akandi kantu. Murakoze cyane. Njye mbona aho byapfiriye, umutoza yakoze remplacement azikora nabi, kuko njye uko nabonaga yagombaga kuzana Dawo, noneho agakuramo Kiwanuka ku ruhande rumwe, agakuramo na Gilbert, noneho akinjiza Ouattara, yarangiza akazanamo Dawo, noneho Ruboneka yari guhita agahengamira ku ruhande rumwe rw'ibumoso, uruhande rumwe, noneho Ouattara nawe agaca ku rundi. Njye niho mbona byapfiriye kabisa. Ikipe turushije umuzamu, ubonye igitego dutsinzwe, Polisi tugomboye. Pierre na Pierre. Ya Yunusi bagonganye, ririya ni ikosa ry'umuzamu. Umuzamu yabwiye Yunusi ati igirayo, yavuga umuzamu ntabwo avuga, yari kumwiza agafata baro neza. Ikindi kintu twabuze ni amahirwe. Zidane yavanyemo ibitego bibiri byabazwe mu mirongo n'umuzamu abonye ibintu yakopeteho, ni amahirwe. Nanone ubonye penalite, umuzamu nabwo avanyemo eshatu wa Polisi wacu Pierre yagwaga hirya bamutereka sansenike. Dufite umuzamu wenyine, Polisi tuba twayitsinze, kuko igitego twatsinzwe ni icy'umuzamu. Yavuga ntabwo bari kudutsinda igitego. Nitwa Senderi Kanombe. Muri penalite niko biba bigomba kugenda. Ikipe idahabwa amahirwe n'ubundi birangira igize ute? Itwaye igikombe. APR ko idafite abakinnyi bakomeye cyangwa umutoza ukomeye, nta muntu twagira ute twabyegekaho. Muri penalite niko biba bigomba kugenda. Amakosa iyo abaye aba agomba gukosorwa. Buriya ni isomo tubonye rikomeye, ubutaha tuzayakosora.